Basohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari video nigeze kubategurira uku nguku umuntu aba ahumanye, ariko kandi ibiduhumanya ni byinshi. Niyo mpamvu nababwiye nti umuntu ashobora gukaraba gusa yamenye ko ahumanye, agakaraba afashe iyi gahunda y'iminsi irindwi cyangwa iminsi ashaka, byose ibintu afite byari bimuriho bikamuvaho byose. Noneho undi agakoresha ibyo wa wundi wa mbere yakoresheje ntibimukundire. Ikintu cya mbere nababwiye nti nyabuneka iyo ushaka kwivura urabanza ukareka ikintu cyagusunikiraga mu nzira zidahwitse, n'izo ngeso zitandukanye. Tuvuge n'urugero, ntushobora kuba wihumanuye uyu munsi ngo hanyuma ejo ujye mu ngeso mbi. Kwa kwihumanura kugira umumaro, oya, urongera ugahumana ahubwo noneho bikikuba inshuro nyinshi. Tuvuge n'urugero, reka mba urugero rufatika. Uyu munsi wihumanuye, urabizi warahumanye. Ibiduhumanya nk'uko nabibabwiye ni byinshi cyane, kandi namwe murabizi pe, murabizi. Noneho wakihumanura uyu munsi, ejo nko ku bantu wenda n'urugero bashobora kuba bari mu rukundo, ukajya gusura umukunzi wawe noneho mugakora sex, ntubizi ibimurimo cyangwa se nawe urugamba rwana narwo. Nko kuvukira mu miryango igira ibintu by'ibitindi gasani, ntawabihisemo, kandi nta nubwo wapimisha ijisho umuntu ngo umenye ngo uyu yavukiye mu bakristo beruye, uyu yavukiye mu bantu bameze gutya, ntabwo wabimenye. Noneho wa muntu mwabonana ya myaka ye yose afite akayiguha, wowe ni wowe uhita ijyaho. Muzi ngo uzakomeza wihumanure se uhumanuke? Tuvuge niba ari guhumanuka mu minsi irindwi, noneho bwo bizikuba inshuro nyinshi, cyane ko uburwana n'ibyawe za karande zawe zari zigusanzweho, ya myaka igusanzweho, ya miterekero baguterekereyeho, za bitindikasani byose bikuriho, noneho ukube ushyireho n'ibye. Ni ikibazo rero iyo uri kwihumanura uravuga uti niba ari iki ngiki nshobora kuba narakuyemo ibi bintu runaka bindiho, ntabwo nzagisubira. Aha ngaha urahumanuka pe, kimwe n'uko ushobora kuba nta zindi ngeso ugenderamo ukihumanura ntuhumanuke. Bitewe n'iki? Tuvuge wagiye kwivuza nk'ahantu hatandukanye, noneho ntabwo uzaba kuvuye, nta n'ubwo uzi abagize ibyo bagushyiramo bitwa ngo bari kukuvura. Iki nacyo ni ikibazo. Uyu nguyu kugira ngo ahumanuke ni ikibazo, cyangwa se undi muntu ukihumanura ariko umuntu uguhumanya aza amakuru. Ushobora kuba ari imwe muri za nshuti zawe, noneho ukajya wihumanuka mbwa tumvasha noneho ndi gukora umuti ndi kwivura, akagenda agasubizamo gutyo. Niba yarakuzinze kudashaka akaba abona byari bigiye gukunda, aragenda agasubira akazinga. Mbese ni urugamba, ntabwo biba byoroshye. Uretse Imana itubera amaso, twebwe nta kintu twakishoboza. Hanyuma rero ahangaha ikintu kigiye gukoreshwa ni igiki? Kimwe nuko bene bano bantu bahumanye gutyo, nta n'ikintu ashobora gukora ngo kimukundire. Mujye mukunda gukoresha amazi ya coconut n'umunyu wo mu nyanja. Impamvu gukoresha amazi ya coconut bisobanuye iki? Nuko aya mazi ashobora no kumara muri coconut imyaka itanu nta kintu araba. Niyo mpamvu mu kuyakoresha nk'umuti uvuga amagambo ugira uti aya mazi aba mu iki kimera muri urubuto, nta muntu ugiye kumakoma, nta nubwo yameneka kabone niyo urubuto rwaba rucuritse. Nanjye Mana ndinda ushyireho uburinzi nk'uburi muri uru rubuto, abanzi banjye bampishe, abandugu bampishe, babone inyuma ari
ariko imbere hanjye ntibazigere bahabona kuko buri ibyo baturogerega bishegesha imbere inyuma sari cyo inyuma nyine umuntu arakona akabona uri mwiza urarenza ariko imbere warazinzwe waramagiwe warashyinguwe uri muzima mbese ibintu byinshi cyane hanyuma aya mazi bigenda gute iyo udafite ubushobozi bwo kugurura coconut kuko ntabwo coconut ni inazi mu kinyarwanda cyangwa numva harimo abajya bazita ngo inazi simbizi ufata coconut imwe ariko mujye muzunguza mwumve hari izigira amazi menshi izigira amazi menshi ni zidafite kira kibiri kinini kinyuma izifite umubiri unanutse w'inyuma nizo zigira amazi menshi nyine zigaragara nkaho zinanutse nizo zigira amazi menshi izifite bira byayo byinshi by'inyuma noneho ukabona kira nabyimbye nta amazi menshi zigira noneho ugashaka ifite amazi amaso atatu ukayipfumura amazi ukayabika mu gacupa noneho ukajya uvanga n'umunyu muke wo mu nyanja ugakaraba mu biganza ugakaraba no mu maso ubishatse ukaraba no ku birenge ariko bigakorwa iminsi irindwi ayo mazi kudafite ubushobozi ushobora kuyakoresha iminsi irindwi byakunda akaraba duke cyane ukufite ubushobozi ushobora gukoresha coconut imwe ku munsi nta kibazo hanyuma rero ikindi ntabwo ibi ngibi ari byo byakorwa byonyine ushobora gukoresha n'ibindi mu byo nabateguriye muri ziriya video ariko nk'uko nabibabwiye mujye mubanza mwisuzume mumenye ngo ndi kwivura ndwaye iyo wivuye utarwaye nyine biguma uko byari bimeze mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.